Woza amenyo. Uburoso bw'amenyo ufite akabazo k'amatsiko buheruka guhindurwa ryari? Yes, reka nongere nsubiremo ngo uburoso bw'amenyo ukoresha uheruka kubuhindura ryari? Ongera ubufata ubureba aka kanya. Ushobora kuba bwarataye imirongo, ushobora kuba bwarashaje burundu. Uburoso bw'amenyo uheruka kubuhindura ryari? Isuku y'amenyo uyitaho mu buryo bungana iki? Ese waba wiborosa kangahe ku munsi? Woza amenyo kangahe ku munsi? Ibyo byose turabireba kuko isuku mu kanwa iracyari ikibazo. Mu Rwanda uburwayi bw'amenyo n'izindi ndwara zo mu kanwa biri mu mpamvu eshanu za mbere zituma abantu bajya kwa muganga. Ubushakashatsi buragaragaza ko 64.9% by'Abanyarwanda barwaye amenyo. Muri bo 54.3% ntibigeze bivuza. Naho mu bantu baza kwa muganga buri munsi 5% baba baje kwivuza indwara z'amenyo nk'uko RBC ibitangaza. RBC ikabivuga ko bitewe n'ubukangurambaga bwakozwe umubare w'abivuza indwara wiyongereye mu 2016 ku bitaro abaje kwivuza basagaga 5,000. Mu 2017 bagera ku 600. Naho mu 600. 2018 bageze ku 700. Ku isi abantu babarirwa muri 3,500,000,000 bagira ikibazo cy'indwara zo mu kanwa. No mu Rwanda ubushakashatsi bwasohotse muri 2018 bukaba bwarakorewe ku bantu 200,000 harebwa niba barigeze bagira ikibazo cyo mu kanwa, bugaragaza ko 64% by'abantu baba barigeze bagira ikibazo cyo mu kanwa. Ibiro Minisiteri y'Ubuzima ivuga ko ari ikibazo gihangayikishije. Muri studio reka nakire Irene Bagahirwa, ikaze muri studio. Mufite aho muhurira na departement y'isuku, uburwayi bw'amenyo ndetse n'ibi byose turi kuvuga. Yego. Ikibazo cya mbere nibazaga ndetse mbaza n'abadukurikiye, uburoso bw'amenyo bugomba guhindurwa kangahe mu mwaka? Let's see. Ya, ntabwo twavuga ngo uburoso bw'amenyo buhindurwa kangahe mu mwaka, ahubwo igihe cyose ubona ushaje bitarengeje amezi 3 wagombye kuhindura. Oh. Nanjye nibeshyaka, numvaga ari 2 mu mwaka. Urumva ko hari byinshi tutazi ku buzima bwo mu kanwa. Amezi 3 ngo ubugomba guhindura uburoso bw'amenyo. Irene, niba rero mu mezi 3 tuba tugomba guhindura uburoso bw'amenyo, ukaba usanga hari umuntu umarana uburoso bw'amenyo imyaka 2, turi mu kibazo cyangwa niyo kamere yacu? Ya, harimo no kutamenya. Harimo no kutamenya. Ntabwo twavuga ko ari uburangare, ahubwo ari igihe umuntu aba yumva ko uburoso bugomba gukora igihe cyose kugeza y'amenyo yabwo ashizemo. Ngira ngo twavuga yenda ko harimo no kutamenya cyane cyane. Harimo kutamenya cyane cyane. Muri iki kiganiro turaza kuba turi kumwe n'abanyamakuru bagenzi bacu batandukanye bari mu bice bitandukanye mu gihugu, aho batubwira uburwayi bw'amenyo uko buvurwa, uburwayi buhagaragara, imyumvire igihari ku bijyanye n'isuku yo mu kanwa. Ariko mu gutangira natangira mvuga nti ese iki kibazo muri rusange Minisante cyangwa se RBC igifata ku ruhe rwego? Isuku yo mu kanwa se babona ari ikibazo kiremereye ku buryo cyakagombye kuba kibandwaho muri kino gihe? Yego, urakoze cyane Maurice. Ni ikibazo gikwiye kwitabwaho cyane. Ubuzima bwo mu kanwa bwakomeje kutitabwaho cyangwa se kudahabwa agaciro n'abantu muri rusange. Yego. Umuntu ugasanga arajya kwivuza ari uko yaraye ijoro ari ku musonga w'iryinyo, ariko ntamenye yuko kwivuza hakiri kare kandi ku gihe bishobora gutuma umuntu yirinda ingaruka ku buzima bwo mu kanwa. Bishobora kuza ingaruka ziri mbi cyane ku buzima bwo mu kanwa. Ni byiza rero ko abantu bakangurirwa kwivuza hakiri kare, bakamenya ko ubuzima bwo mu kanwa ari kimwe mu by'ingenzi, kuko akanwa muri rusange ni urufunguzo cyangwa se ni umuryango w'ubuzima, ndetse bikaba n'indorerwamo y'umubiri wose muri rusange. Isuku rero yo mu kanwa ni ingenzi cyane cyane kugira ngo tubashe kwirinda n'ubundi burwayi bwose bwo mu mubiri. Ahangaha rimwe na rimwe iyo turebye umuntu aravuga ngo ese ko umuntu atozwa kwisukura ku mubiri nimugoroba ataha kongera akakaraba, umuco uva he wo kwiborosa mu gitondo ukumva ko byarangiye ubuzima bwakomeje ari uko nguko turi bwirirwe? Biva hehe? Byahinduka gute? Ni imyumvire. Yego, ni imyumvire.
uburyo byahinduka nyine ni ubukangurambaga. Ni ubukangurambaga abantu bakamenya yuko umwana akivuka nk'uko umugaburira nk'uko umwoza ugomba no gutangira kumukorera isuku yo mu kanwa. Yego. Kuko n'aya mashereka nyoye byanze bikunze asigara mu kanwa. Agomba rero gukorerwa isuku umwana akivuka akazanabikurana. N'ababyeyi nabo bagakangurira abana kujya bakora isuku ndetse nabo ubwabo bayikorera isuku yo mu kanwa. Ni isuku rusange ntago woga ngo usigaze mu kanwa. Ukabona ko kagomba koga. Urakoze cyane. Urumva ko bihera ku myumvire ndetse n'uburyo ki umwana aba yararezwe n'uburyo ki umuntu aba yaratangiye kwigishwa isuku akiri mutoya. Reka kandi twakire Gafirita Godfrey, umuganga w'amenyo, ikaze muri studio. Urakoze cyane. Mukanya navugaga nti uburoso bw'amenyo buhindurwa kangahe, nge nibwira ko ari kabiri mu mwaka, ariko Irene ambwiye ko ngo ari rimwe buri mezi atatu. Ibi ngibi birahita bituma mvuga nti ese iyo mwakiriye abarwayi b'amenyo ikibazo mubona ni ikibazo gikomeye cyangwa ni iby'ubusirimu, turi muri bintu bya estetike bitareba ubuzima cyane? Aya ni ikibazo gikomeye. Ni ikibazo gikomeye. Impamvu gikomeye ni uko yatayitayeho ashobora kugira ibibazo bitandukanye. Mu ndwara zimwe zo mu kanwa harimo gucukuka kw'amenyo, harimo kurwara kw'ishinya. Ibyo rero iyo umuntu iryinyo ryacukutse agira umusonga, kandi iyo umusonga waje ntacyo umuntu ashobora gukora, ahubwo ikimuviramo mu gihe akaba yakora ibikorwa byamuteza imbere ajya gushaka muganga. Uwo mwanya rero ubutakaye. So isuku yo mu kanwa rero ni ingenzi. Ni ingenzi. Iyo tuvuga ngo isuku yo mu kanwa ni ingenzi, rimwe na rimwe twirengagiza ko hari aho kigenda ugasanga umuntu yifitiye igiti mu ryinyo akakubwira ko ari gusukura mu kanwa. Rimwe na rimwe hari aho bakoresha ibyatsi, hari n'igihe umuntu arwara iryinyo akaba akijundika ikinini. Uburwayi bw'amenyo bwifashe gute kuri kino gihe turebeye mu bice bitandukanye, mu centre de sante, mpita nivugira ahantu nka Nyaruguru cyangwa se nkavuga ahantu nka Gatsibo, kure y'iterambere ry'umujyi dusanzwe tubona, ubuzima bw'amenyo muri biriya bice bwifashe gute? N'ubundi twabivuzeho, wanabivuzeho utangira ku mibare, ugaragaza imibare uko ihagaze ku bantu bagiye baza kwivuza guhera 2016, ibyo bagiye bazamuka, imibare yagiye izamuka, bigaragara yuko abantu baza kwivuza, mu bantu baza kwivuza indwara zo mu kanwa abenshi baba bafite, mu bantu baza kwivuza kwa muganga abenshi baba bafite indwara zo mu kanwa. Bivuga ngo ni ikibazo gihari mu baturage, ariko kigendanye cyane cyane no kuba abantu batabivuje hakiri kare, bigatuma baza ku bwinshi bamaze gutangira kugira uburibwe, ishinya yatangiye kuva amaraso cyangwa se aribwa ku ishinya cyangwa se n'iryinyo ryamaze gucukuka ku buryo abafite uburibwe bumugoye. Icyo gihe rero nibwo ubona babaye benshi kwa muganga, ku bigo nderabuzima ndetse no ku bitaro by'uturere. Abantu ngo baza kwa muganga buri munsi 5% byabo baba baje kwivuza indwara z'amenyo. Urumva ko 5% by'abarwayi ba buri munsi ari ikibazo. Ese uburwayi bw'amenyo kuki butavugwa cyane? Kuki umuntu yabufite abyiharira tukaba tubona ari 5%? Iyo 5% muri rusange birimo ubuhe burwayi bw'amenyo butandukanye? Harimo ubwiganje cyane ni uburwayi bw'ishinya ndetse no gucukuka amenyo. Yego. Nibwo bwinshi cyane. Ibyo biterwa n'iki rero? Biterwa n'ubundi n'isuku nkeya. Isuku nkeya yo mu kanwa, kutoga mu kanwa byibura kabiri ku munsi, ubundi byakabaye byiza inshuro zose umuntu ariye cyangwa se anyweye akora n'isuku yo mu kanwa. Ariko kubera ko abantu baba bagiye mu kazi ku buryo butandukanye, byibura kabiri bikaba akarusho mbere y'uko ajya kuryama. Ntabwo yakagombye kujya kuryama adakora isuku yo mu kanwa. Kubera iki? Nijoro nibwo udusimba cyangwa se za bagiteri ziba ziri mu kanwa, ziba zatewe n'ibiryo wa muntu yariye, nibwo yasinziriye, nibwo zitangira gukora akazi kazo. Ubwo urumva ko nibwo yamenya acukuka, nibwo yashinya, yashinya nayo itangira kwangirika. Urakoze. Twavugaga duhera urugero ruri Nyagatare, ariko mugenzi wacu kubw'amahirwe ufite kamera iri live ari Nyagatare. Maurice, mwaramutseho. I Nyagatare byifasha bite? Maurice, hano turarebera hamwe muri rusange ibijyanye n'isuku yo mu kanwa, indwara zo mu kanwa. Uburoso bw'amenyo umuturage muri Nyagatare abubona mu buryo bworoshye? Uburoso bw'amenyo bugura angahe? Ese abuhindura kangahe mu mwaka?
Wenda umuntu yavuga ko ibyerekeranye n'uburoso imyumvire igenda itera imbere ugereranyije no mu minsi yatambutse nko muri iki gice cya Nyagatare aho wasangaga abaturage benshi bakunda gukoresha uburyo hari ibyo bita imitozo cyangwa se guca igiti akagikoreshamo asukura amenyo ariko ni ibintu bitangiye kugenda bihinduka bigendanye wenda navuga ngo n'iterambere rigenda rifata urundi rwego rigeraho ariko nanone nta wabura kuvuga ko mu bice by'icyaro ushobora kuvuga ko hano nko muri Nyagatare mu mujyi cyangwa se no mu nkengero hato hari udusantre n'abantu navuga ngo imyumvire yayo imaze kuzamuka barabyitabira ariko byerekeranye mu bice by'icyaro hari n'umuturage usanga ugasanga ko nawe amaso agahita bikwereka akakwereka mu kanwa he hamwe hamaze kuba umuhondo ibyo nawe bikwereka isuku agirira mu kanwa ke noneho wagera noneho no kumwihariko w'abana batoya hari abantu bamaze kwishyira mu bitekerezo byabo ko abana bato hari imyaka runaka abanza kugeraho wenda akabanza kugera mu ishuri igihe cyo kujya ku ishuri akaba aribwo yemererwa wenda kuba yakoresha uburoso ariko wagera ku cyerekeranye n'uburoso uburoso ntabwo buhenda bugura hari ubugura amafaranga 200 hari ubugura amafaranga 500 ndetse hari n'ubuzana na korogati wavuga ko ikibazo atari amafaranga ahubwo cyaba giri ku byerekeranye n'imyumvire muri rusange uti ikibazo ni imyumvire muri rusange iyo tuvuze imyumvire rimwe na rimwe usanga umuturage ngo hari ukuntu asigaye yishimira gutunga telefone mobile kuyibonera umuriro akayisharija akaba afitemo amayinite yo kuba yahamagara cyangwa se yabipa ariko umuti w'amenyo ukaba ari ikibazo rimwe na rimwe akaba kijya guca icyo giti wavugaga ngo ari gusukura amenyo ese abayobozi mu nzego z'ibanze abajyanama w'ubuzima bajyaga bagaruka ku isuku yo mu kanwa bajya bareba uburwayi bwo mu kanwa cyangwa kampeni ikomeye iba ari COVID-19 kwirinda gutanga intambwe ndetse n'ibindi ari ku buzima bwo mu kanwa tukabwihorera wenda icyo kibazo nakibaza umuganga ku kigo nderabuzima ndiho ndaza no kugaruka no ku cyerekeranye n'ubushobozi bw'ibigo nderabuzima mu buryo bwo gukurikirana izo ndwara zo mu kanwa ndi kumwe na muganga Murungi akaba ari umuganga ku kigo nderabuzima cya Nyagatare muganga tuguha ikaze kuri la televiziyo Rwanda wongereho ijwi murakoze cyane wenda umuntu ikintu yakubaza ni kimwe hano ku byerekeranye no kuvura indwara zo mu kanwa bihagaze bite ku bijyanye no kuvura indwara zo mu kanwa uroye ubuvuzi bw'ibanze turabutanga hari indwara nyinshi zo mu kanwa none ahangaha ntabwo twazivuga ngo tuzirangize ariko hari nk'izitwa ubugendakanwa ziterwa n'amafange hari n'iziterwa n'amabakteri hari no kuba hari n'izitwa amadento karizi zishobora guterwa n'ubundi n'isuku nkeya ukabona biteye ikibazo cyo kwangirika kw'amenyo abaturage barabyumva abaturage izo ndwara zo mu kanwa bihutira kuza kwa muganga cyangwa se bakoresha imiti ya indi ya gakondo twagiye twumva hari nk'indwara zifata abana zirimo ibyinyo aba bagakoresha imiti ya gakondo bimeze bite uroye navuga ngo ubuvuzi buragenda buzamuka ugereranyije n'uko mbere byari bimeze ariko sinavuga ngo ubuvuzi bwabaye ijana ku imyumvire yabaye ijana ku ijana sorry aho umuntu yarwaraga ubugendakanwa akumva yabuvurisha indwara ibisambu aho umwana yagiraga uburwayi bwo bakunda kwita ngo n'ibyinyo ugasanga bakoresheje ibyuma kandi basa naho bakuramo itangiriro ry'amenyo y'umwana tugenda dutanga ikiganiro uko ababyeyi baje kuvuza abana cyangwa se kubakingiza ariko uroye twavuga ngo ntabwo bikiri nk'uko byari bikimeze mbere barimo kugenda babyumva hari nk'ubushobozi bw'ibigo nderabuzima twagiye twumva ko ku kigo nderabuzima nk'indwara y'amenyo hari ibyo bakora ariko hari n'ibyo badakora ibyo bakora ni ibihe ibyo mudakora ni ibihe ibyo dukora naje kubikomozaho mvuga yuko ari nko kuvura indwara z'abana zo mu kanwa arizo bakunda kwita ngo ni ubugendakanwa ariko mu by'ukuri biba byatewe n'amafange hari n'uburyo umuntu ashobora gukora isuku yo mu kanwa akava byavuye ku burwayi bw'ishinya hari n'igihe aza rwose amenya murya muri rusange icyo gihe dutanga imiti bikarangira ariko hari n'ibyo tutabasha kuvurira hano ku kigo nderabuzima nk'iryinyo ryangiritse icyo gihe duhita tumwandikira transferi itangwa buri munsi uko umurwayi aje akazamuka akajya ku bitaro bakamufasha urakoze cyane muganga Maurice turacyari kumwe urahari 5 kuri 5 yenda nyuma y'uko uvuganye n'umuganga
byashoboka ko atubariza umuturage umwe cyangwa se babiri inshuro bahindura uburoso bw'amenyo mu mwaka niba umuti w'amenyo awugura bimworoheye ndetse niba umwana we atangira kumugura uburoso bw'amenyo ryari ndi kumwe n'umuturage anga waje kwivuza waramutse neza mama babita nitwa Uwimana Chris twari turimo tubaza ese ibintu byerekeranye no gukoresha uburoso uburoso abana cyane cyane mu urabubaha bakabukoresha ese mu buryo bwo kubuhindura byo bitibite turagira uburoso abana barabukoresha ariko ntabwo abantu barabyumva cyane bose aho batarabyumva ni hehe nko mu byaro hirya niho abana baba batarabyumva ku mwana ni muto ariko abakoresha turabukoresha uburoso iyo bumaze nk'iminsi nk'itatu uhita ugura ubundi buroso bw'umwana ubwo kutabukoresha neza bigira ihe ngaruka ku bana cyane ndetse n'abantu bakuru kutabukoresha neza bigira ingaruka zo kurwara amenyo ugasanga umwana afite ikibazo cy'amenyo akagenda akaba nk'umuhondo kubera imyanda yanze kuvamo urakoze cyane mama wabyumvise rero umuturage yakomozaga ku byo nanjye nari natangiye mvugaho ku byerekeranye n'ahantu mu byaro usanga imyumvire itari yagera ku rwego rushimishije mu buryo bwo gukoresha uburoso ndetse no kwita ku ndwara zo mu kanwa ubwo birumvikana ko inzego bireba inzego z'ubuyobozi ndetse n'abajyanama b'ubuzima bagifite akazi kenshi ko gukora ubukangurambaga kuko ikibazo kitari ku bushobozi ahubwo gishingiye cyane cyane ku myumvire kandi navuga ko ituruka ku bintu byinshi kera imyumvire y'abantu babaga bafite mu minsi yo hambere kumva ko ku menyo wakoreshejemo amazi cyangwa se hari n'abakoreshaga amakara ndetse n'ubu ngubu ntabwo natinya kuvuga ko hari aho bikigaragara mu cyaro h'umuntu yakoresha ikara kumva ko naryo rikora neza iyo myumvire niyo igihari ariko muri rusange ni ibintu ubona ko abaturage bagenda bumva uko iminsi igenda igenda urakoze cyane Maurice niba ukiri kumwe na muganga abageze mu zabukuru rimwe na rimwe bakunze kuba bifite ibibazo bitandukanye by'uburwayi bw'amenyo ese iyo bari kwakira abageze mu zabukuru bita no kureba uburwayi bw'amenyo baba bafite babagira izihe nama rimwe na rimwe kubusanga asanganywe uburwayi nka diyabete umuvuduko w'amaraso ese iyo wakubitiye mu burwayi bw'amenyo bakira ugeze mu zabukuru gute ku byerekeranye n'abantu bakuru abantu bakuru bakunda no kwafite n'izindi ndwara ku byerekeranye n'indwara z'amenyo ari nabo tujye tubona umuganga ugasanga umukecuru amenyo yarakutse abantu bakuru ku byerekeranye n'indwara z'amenyo mubafasha mute imyumvire yabo yihagaze ite imyumvire yabo uroye ni ntabwo iri hejuru nabo ubwabo bari bafite ubumenyi buri hasi nubwo ari bakuru ugasanga inshuro nyinshi amenyo y'umuntu arimo kononekara kubera yuko atayakorera isuku kubera yuko atayavuza mu gihe yagize ibibazo ndetse ugasanga rwose aranakubwira ati numva mu gihe iryinyo rindiye njundi ku munyu ariko ukumva ubushobozi buri aho ngaho bwagiye buzamuka rero uko abantu bagenda batanga inyigisho ku bijyanye n'ubuvuzi bw'amenyo ndetse n'isuku yayo muri rusange ku buryo ubona ko n'umuntu mukuru ubu ngubu azi neza yuko mu gihe iryinyo ryagize ikibazo akwiye kurivuza akwiye kuza kwa muganga ritari ryarengeranwa aho umuntu yakwibaza guhindura imyumvire y'umuntu mukuru biroroshye ibyo by'umwihariko noneho umuntu ukuruta ukubwira yuko yari ingoma nyinshi uroyere navuga ngo nk'umuturage wo mu Rwanda we afite ngira ngo umwihariko wo kumva cyane iyo baje hano tugatanga ibiganiro ukabona ukomuje ku ndwara ujya kubona ukabona mu gihe kitari kirekire rwose imyumvire y'umuntu agenda ihinduka kandi iba myiza urakoze cyane wamwumvise rero muganga ibyo yagaragazaga ko abantu bakuru hari aho bikigoranye hariho ngo n'abajundika umunyu ariko nanone kandi bikagenda hari imyumvire yabo igenda ihinduka muri rusange gusa wenda icyo nasorezaho wavuga ko ibigo nderabuzima biracyafite ubushobozi butari hejuru bwo kuvura izi ndwara zo mu kanwa by'umwihariko amenyo nubwo wenda navuga ko hari ibigo nderabuzima bigenda bikora ku mupaka byagiye bishyirwamo izo serivisi ariko ibindi bigo nderabuzima biracyagoye cyane kuba byatanga izo serivisi by'umwihariko gukura amenyo
aho umuturage aza ku kigo nderabuzima iryinyo riramubaza bikenewe ko rinakurwa vuba akaba yava ku kigo nderabuzima cya Karangazi bakamuha transferiza ku bitaro bya Nyagatare agakora urugendo rushobora kuba ruri nko ku isaha aza kwivuza ku bitaro ndetse no ku bitaro niba hageze agasanga hari umubare mwinshi w'abantu baje gukenera iyo serivisi navuga ko kimwe mu nko mu byo inzego z'ubuzima zikwiriye kuba zashyiramo imbaraga ni ukwegereza ubushobozi ibi bigo nderabuzima byo kugira ibyo bikoresho bihagije ndetse n'abaganga mu buryo bwo kwita by'umwihariko ku ndwara y'amenyo kuyakura ndetse no kuyahoma nk'uko n'ubundi n'umuganga yakomeje abigarukaho Nagushimye cyane Maurice urakoze cyane Nyagatare uduhaye ishusho y'isuku ndetse n'indwara zo mu kanwa uko yifashe mu gacu urimo ndagushimye cyane Namwe ndabashimiye Bwana Godfrey igisubizo cy'iryinyo riryana no kurikura kubera iki havugwa kurikura hari ugeze kumbwira ngo mu bihugu biteye imbere ngo gukura iryinyo ry'umuntu ashobora gukurega cyane ibyo uvuga nibyo Maurice nago igisubizo cy'iryinyo riryana ari kurikura ahubwo icyo gihe nuko umuntu habatari ubushozi bundi bwo kurivura hari ubuvuzi rero bwo kurivura ubuvuzi buhari n'ubuye iryinyo riryana iyo ashoboye kugera ahari inzobere zibikora amenya ashobora kuvurwa mize mu ndimi z'amahanga byitwa root canal treatment cyangwa devitalization ni ukuvuga ngo iriya mitsi ituma umuntu ababara ikurwamo n'iyitwara amaraso igakurwamo iryinyo rikagumamo arikoresha ariko ritavuyemo niyo mpamvu biba byiza yageze ahantu akagera ahantu iryinyo rimuriye reka wenda kuko basuye ibigo nderabuzima ikigo nderabuzima reka bajye babaha transfer be kubandikira imiti gusa ngo bumve ko birangire babohereze ku bitaro bya district ku bitaro bya district amahirwe nuko ubu ngubu hasigaye hari abaganga b'inzobere bashoboye kuyavura mu mizi amenya atavuyemo nicyo ngicyo amenya ashobora kuvurwa umuti w'iryinyo riryana ntabwo ari kurikura ahubwo hari ubundi buvuzi bushobora gukorwa umuntu iryinyo ryakarigumana agashobora no kurisazana itavuyemo wari kutureba waraye ijoro iryinyo ryaraye ribuze amahoro wumve ko umuti atari ukurikura iki ni igisubizo cyiza cyane umuti ntabwo ari ukurikura ari igihe umurwayi agera kubwira ngo rivanemo nabuze amahoro rivanemo igisubizo ntabwo ari ukurikura nk'uko tubyumvishe madame Irene birumvikana ko hari imbaraga zikorwa ariko zigaragara mwakoze ariko ku rwego rwa centre de sante tumanutse hasi hari umuturage sogokuru cyangwa nyogokuru ajya kwivuriza kuvura amenyo banza ari ikibazo ku by'umwihariko nano nibikaziraho iyo bageze mu zabukuru urumva ko biramusaba ibirometero nagenda asanga umurongo kandi arababaye hariya hakorwa iki RBC mwatekereza iki gukomeza kumanura zira serivisi z'ubuvuzi bw'amenyo zikegera abaturage yego murakoze cyane muganga yaramaze kubivuga ko kugeza kuri iyi saha dufite abaganga b'inzobere ku bitaro by'uturere bashobora gufasha abantu kubaha serivisi ziri ku rwego rurenze rwa centre de sante cyangwa se rw'ikigo nderabuzima n'undi minisiteri y'ubuzima irakomeza kugenda ishyiraho ibigo nderabuzima bifite abaganga b'inzobere nk'ubu ngubu dufite ibigo nderabuzima bigeze ku munani byo twita medicalized health centers zigeze ku munani ziri mu nguni zose z'igihugu mu ntara zitandukanye dufite nko muri Nyabihu dufitemo ikigo nderabuzima cya Bigogwe gishobora gutanga serivisi zirimo n'umuganga w'amenyo dufite mu mujyi wa Kigali dufitemo Remera mu karere ka Gasabo tukagiramo Nyarugenge mu karere ka Nyarugenge dufitemo ikigo nderabuzima cya Kanyinya tukagiramo Nyarurenzi ndetse twajya mu majyaruguru tukabonamo ikigo nderabuzima cya Rutare tukabona Gikonko mu majyepfo ndetse na Bigogwe nayivuze ibyo ni ibigo nderabuzima bifite serivisi birimo umuganga utanga serivisi zihariye iyo muvuze umuganga na serivisi ni ukuvuga ngo bafite na ziriya pare zose zo mu buvuzi bw'amenyo muba muvuga cyangwa ni iby'ibanze iby'ibanze ariko niryo ryinyo rikeneye kwitabwaho by'umwihariko kuri serivisi itatangwaga ku bigo nderabuzima bindi bisanzwe abashobora kuyibona bitewe na pake cyangwa se n'ipaki ya serivisi yemerewe gutanga abo basanze bakeneye serivisi zisumbyeho n'ubundi barabohereza ni sisiteme yoroshye cyane ya transfer hanyuma wari uvuze ku bari mu zabukuru n'undi ngira ngaruke kuri cya kintu twakomeje kuvugaho cyo kwirinda hakiri kare bemerewe kujya gukoresha icyo twita general medical check up cyangwa se isuzuma
by'umubiri rusange. Abantu bose bari hagati y'imyaka 35 kuzamura bemerewe kujyayo, kandi yagezeyo bamukorera isuzuma rusange ry'umubiri harimo n'ubuzima bwo mu kanwa. Ni byiza rero ko umuntu atarindira ko ajya kuba agera mu zabukuru cyane ngo abone kujya kwivuza amenyo cyangwa se gusuzumisha ubuzima bwo mu kanwa. Mubona rimwe na rimwe iyo muri survey cyangwa se mu bushakashatsi mubona imyumvire y'abaturage kujya kwivuza uburwayi bw'amenyo igenda izamuka, kuko impamvu urwaye iryinyo rimwe na rimwe anyura muri farumasi yani Kigali akaka painkiller yanywa akumva biratuje ubuzima ejo bugakomeza. Kwivuza iryinyo mubona biterwa n'iki? Ni ububabare bwa mbere, nuko ryacukutse, cyangwa nuko ububabare bwa murenze akababona nta mahitamo? Twabivuzeho kenshi, akenshi ubu ngubu imyumvire aho igeze, uko serivisi zigenda zegerezwa abantu niko bagenda bitabira no kwivuza. Kuko nk'ubu ngubu ishuri ryigisha abaganga b'amenyo ntabwo rimaze igihe kinini rigiyeho, bivuga ngo abaganga twari dufite mbere bari bakeya ku buryo babaga bari ku bitaro bikuru by'icyitegererezo. Ubu rero uko serivisi zigenda zigabanuka, nibwo n'abaturage bagenda babona ko serivisi zihari bakahugukira kujya kwa muganga. Ni nako natwe dukomeza ukangurambaga kugira ngo bagane za serivisi twabashyiriyeho. Ni ukuvuga ngo rero kwivuza kenshi hari abantu bafite ya myumvire ya mbere n'ubundi yo kujya kwivuza ari uko yamaze kuremba atagiye hakiri kare kugira ngo amufashe kwirinda. Ngifite ijambo ndongera ngaruke ku cyo bavuze kijyanye n'abajyanama b'ubuzima. Ubu ngubu umujyanama w'ubuzima dufite ni umujyanama uwa mbere. Umujyanama w'ubuzima twari dufite yari afite indwara nkeya yakurikiranaga, harimo ubuzima bw'umubyeyi n'umwana, igituntu, kwikingiza, indwara ziri umubaruzwi yakurikiranaga. Ubu rero twamaze gushyiramo muri paki ya serivisi atanga harimo no kwigisha ku buzima bwo mu kanwa. Twamaze guhugura abajyanama b'ubuzima, abahagarariye abajyanama b'ubuzima bo mu masantre de sante yose, ari nabo bareberera wa mujyanama w'ubuzima uri hafi y'umuturage. Mu kanya gato ndaza tureba ku bijyanye na standard mu buroso bw'amenyo ndetse na standard mu miti y'amenyo uko mukorana na Food and Drugs Authority, kuko hari abantu bakunze kuvuga ko imiti y'amenyo tubona hano muri Afrika bitarimo ibikenewe byose nk'igitwa fluor. Ntabwo ndi umuhanga cyane muri shimi, ariko mu kanya naje tubivugeho. Mu mujyi wa Kigali no mu bice bitandukanye by'intara, Godfrey, nkunze kuhabona clinic z'amenyo zigenga. Kubera iki muri kuba benshi mwigenga aho gukorera mu bitaro bya leta ngo mufashe abaturage mu buzima bw'amenyo? Harimo amafaranga muri business, kuki muri gufungura private cyane? Abanyamujyi nuko batagira isuku y'amenyo, muri kuhabona agafaranga? Oya, ntabwo ari icyo ngicyo, ahubwo birajyana na politiki ya leta. Politiki ya leta ni irashishikarira ko abantu bose baba ba rwiyemezamirimo. Gukemura ikibazo gihari, kuko uvuga ngo abantu bose bajye muri leta ntabwo iyo myanya yose aboneka. Ndekereza ko turamwe n'ikibazo cy'abaganga bamenyura ntacyo mufite, bakomeza kwiyongera ariko bagenda biyongera. Reka dufate urugero, ubundi muri strategic plan ya minisante cyangwa ya leta, nuko ku karere hagomba kuba abaganga babiri b'inzobere bijyanye n'ubushobozi bwa leta. Ntabwo rero abantu bose bagiye muri leta ntabwo abo mubare waba munini kandi ubushobozi budahari bwo kugira. Niyo mpamvu rero bijyana na politiki ya leta yo gukangurira abantu bose kuba ba rwiyemezamirimo. So bijyanye n'ubumenyi umuntu afite agahitamo kuba yafungura yakorera iryo vuriro. Ntekereza ko atari muri Kigali gusa ahubwo cyangwa mu menyo gusa, ahubwo urebe ujye mu nzego zose urabona abantu benshi bagerageza gushakamo ibisubizo bihari, gushaka ibisubizo bihari mu gihugu cy'uko abantu bashobora kugerageza icyo bakora bijyanye n'umwuga runaka bakora. So nkavuga rero ahubwo reka mbonereho umwanya wo kuvuga ngo hari icyo wabajije uti se ku bigo ikintu cyo guha umuturage wo hasi aho agenda akajya kuri centre de sante. Icyiza ni uko hari ubundi bwishingizi bukorana n'aya mavuriro bidasaba ko bajya mu murongo, kandi kuko birahari abantu bakoresha RSSB usanga no mu madistrict hari amavuriro yigenga atangiye kuba hari bashobora kugira izo services bakazibona, kuruta uko yajya byamusaba umwanya munini. Hari umuntu utekereza transfer akavuga toya ntabwo
ndi wishobore ahubwo reka ngende bari kurema akanategeka n'umuganga gukura iryinyo nago ari byo ahubwo ukwiye gutekereza ko amenyo ari ingingo n'izindi ngingo reba ufite imyaka 20 umwaka umwe bakuye amenyo 2 nyuma y'imyaka 10 azabamaze kukamenya ngahe azabamaze kuva amenyo 20 nago umubare uzigera wiyongera umuntu mukuru agira amenyo 32 nyuma y'imyaka 10 uzabuse kuvuga isosi bizaba kunanira uzabavuga gatotse kubereko amenyo yamaze gushiramo so rero abantu bamenye ko ubuvuzi bw'amenyo buhari nago ari kera aho umuntu yumvaga yuko ari bugenda akabura umuganga w'amenyo Irene agize neza avuga ingamba kandi koko leta irimo irashyiramo ingamba nyinshi irashyira ingamba nyinshi irashyira imbaraga zitandukanye yaba umubare w'abaganga bariho bariyongera yaba n'ibikoresho byo mwakomojeho ibikoresho ku bitaro bya district birimo birashakwa abaganga bahari ibikoresho birimo birashakwa bitabire kwivuza hakiri kare badategereje yuko arara adasinziriye ikibazo nuko ategereza ko umusonga umukubita iyo wamukubise uravuga hari abatagana n'ibyo bigo bakanyura ahantu kwa magendo agakoresha ikindi gikoresho kidasanzwe kitafite isuku ihagije akarikuramo ahubwo ibitaro bikazamwakira yagize infection yamurenze atagisinzira nuko ikibazo kirego urabivuga ngahita numvuba bitewe n'uburyo kimagendo imwe na rimwe bikorana n'isuku nkeya turebye ku muti w'amenyo umuti w'amenyo bura ni produit ikoreshwa umunsi kundi kandi ibintu nk'ibyo ngibyo rimwe na rimwe nubwo tuba dufite original ariko original zizamo n'ibigigana n'amapirate umuti w'amenyo ku isoko iyo murebye mubona dufite imiti yujuje ibice ibisabwa ko haba hari itandukaniro mu biciro cyane ushobora kubona umuti w'amenyo w'amafaranga 100 cyangwa 200 ugasanga rundi muti w'amenyo ushobora kugura 8,000 cyangwa 10 difference iri hehe uriya muti w'amenyo umanuka ukazasanga muri shiri cyangwa se hano hepfo muri taba n'umuti wujuje ubuziranenge turareba mu bijyanye n'umuti wujuje ubuziranenge ubundi ubugomba kubukozwe n'iki ubundi umuti wujuje ubuziranenge akenshi uwo twemera nk'ushobora kudufasha kurwanya indwara z'amenyo cyane cyane ku bijyanye no gucukura kw'amenyo ni umuti urimo uriya munyu ngugu witwa Floride yego biba byanditseho umuntu ugiye kugura umuti haba muri butike cyangwa se muri farumasi cyangwa muri supermarché abagomba kurebaho akareba ko umuti wanditseho umunyu ngugu witwa Floride uruzwa rugura korogate kubera ko ngo iryoha ngo abana ngo ntago barayita ariko hari uyigura ngo kubera ko ngo iramururira ubundi ngo iramuryohera ubundi ngo ihumura neza zose tuzita korogate kandi korogate ni izina rya business twakagombye kuba tureba iki mu muti w'amenyo tugiye kugura ni icyo ngicyo no kureba itariki wakorewe igihe uzarangirira kugira ngo udatwara n'undi muti wamaze kurangiza igihe ariko noneho ukareba ko handitseho Floride ko wamunyu ngo niwe uzagufasha kudacukuka amenyo murakoze umuti w'amenyo hari icyo uvugaho imiti dufite hano ku isoko yego murakoze hari icyo bivugaho iyi miti abantu bakwiye no kumenya ko hari inzego za leta zikurikirana cyangwa zishinzwe ubuziranenge hari ikigo cy'ubuziranenge hari icyo waruvuze Rwanda Drug FDA irahari bari abantu rero icyo abarimo team ishinzwe tuvuge particularly niba hari iby'amenyo n'icyo yaravuze Irene nuko bagomba kureba ko harimo fluoride ibyo zose ingredients cyangwa bigize uwo muti w'amenyo ubu nta muti w'amenyo wari wakoresha nk'umu specialist mu menyo ukumva uwo muti urawukemanga kandi waguze ku isoko oya ikiba gitandukaniro ni karakano uraryoshye cyangwa unaguryohereye biba byatewe na ingredients bashyizemo ariko ntibivuze ko ukemangwa ahubwo fluoride irimo cyangwa ntago irimo kandi ntago bashobora kwemera kuza ku isoko ry'u Rwanda iyo fluoride itarimo kuko naho wanyura izo nzego uburoso bw'amenyo uburoso bugira kategori zitandukanye bitewe n'ibibazo abantu bafite bitandukanye hari uburoso bwa bworoshye hakaba uburoso bwo hagati moderate cyangwa medium hakaba na hard so iyo umuntu afite ikibazo cy'ishinya irwaye ntago uwo muntu tumusaba gukoresha uburoso bukomeye yakoresheje ubukomeye atoneka ishinya ikibazo akacyongera ahubwo bagomba gukoresha uburoso bworoshye niyo mpamvu yaje kwisuzumisha tukamusuzuma bitewe n'ishinya ye kwimeze kuyirwaye ikibazo afite tumuhitiramo uburoso ashobora gukoresha kandi mu mafarumasi baba hari amafarumasi ujya kugura
kwa kazungu cyangwa kwa Damascene muri karitsiye akagura uburoso bw'amenyo bitewe n'amafaranga afite ndi kuvuga buriya buroso tubona buci bw'umuturage muri karitsiye buriya bwose bwujuje ubuziranenge cyangwa buriya bwose bwujuje ubuziranenge icyo ndagira ngo abantu iyo myumvire ihinduke ngo nuko buguze makeya ngo nago bwujuje ubuziranenge oya ahubwo biya byatewe naho wabukorera ibihugu biratandukanye igiciro cy'ubushinwa n'agaricyo cyo muri America igiciro cya Europe ikiburayi n'agaricyo cyo mu Rwanda so ibi byose rero nicyo kiba cyatumye igiciro kimanuka ariko buba bwasuzumwe buba bushobora koza amenyo ikibazo ni ukumenya ngo igihe wabukoresheje ukumva butagikora isuku neza ubundi bavuga hagati y'amezi abiri cyangwa atatu ngo ino rwose ariko ni igihe butahageze murahuza mwese ku mezi atatu reka twongere dushake kamera yacu iri live tubaze ese uburoso bw'amenyo ihuye bwaba bumara igihe kingana iki ku idirishya kuko akenshi niho twakunze kubushyira cyangwa se mu gakombe muri dushe mwaramutse habarihuye waramutseza Maurice ikibazo cya mbere ngiye nkwibarize uburoso bwawe bw'amenyo buheruka kuhindurwa hashize igihe kingana iki aha icyo rero ni ikibazo gikomeye umuntu yakwibaza nimba ahubwo n'abaturage baba bafite uburoso bw'amenyo nagira ngo nkubwire ko Maurice nazindukiye muri Centre de Sante ya Simbi Simbi ni mu karere ka Huye ni murenge wa Simbi ahangaha rero ndi kumwe n'umuyobozi w'i Centre de Sante ni titulaire wayo yitwa Sir Uwayezu Oreya ibibazo yenda umuntu ya warumbajije niwe wabisubiza neza kuko uhura n'abakiriya cyangwa se abarwayi bamugana nibo bigisha nk'abashinzwe ubuzima bigisha abaturage bakabigisha uburyo bwo gufata ubuzima bwo kwita uburyo bwo kwita ku buzima bwo mu kanwa uburyo bwo kwita ku menyo uburyo bwo kwita ku isuku yo mu kanwa ibyo Maurice turagira ngo tubimubaze atubwire waramutse neza kugira ngo mutubwire hano ese ubundi abantu mwakira abarwayi mwakira cyangwa se ababagana cyangwa se n'abaturage mukorera navuga ngo iyi Centre de Sante yanyu agacihereriyemo ese ubundi iyo mubigishije iyo mubasuye iyo muganiriye mwumva nk'ikijyanye uburoso bw'amenyo ko koza amenyo babukoresha igihe kingana iki ese barabufite cyangwa ntabwo bafite murakoze murakoze abarwayi bagana ikigo nderabuzima tubigisha mu gitondo iyo turangije kuvugana imirimo duhita tujya kwigisha abarwayi tubigisha ku birebana rero n'izo ndwara zo mu kanwa turabigisha iyo batubajije iyo tubabajije ku buroso bamwe barabufite ariko harimo bakeya baba batakibufite Maurice urabyumva yuko ngo hari n'abatabugira yenda kwibaza ngo ese bumara igihe kingana iki n'ikindi ariko urumva ko harimo n'abatabugira ibyo ngibyo rero bikaba byatuma tugana ku kibazo noneho cy'abarwara ese abarwara maseri icyo gihe bigenda bite abarwayi iyo baganye babagannye bagize ikibazo cy'uburwayi bwo mu kanwa mubafasha icyo ahangaha abarwayi bafite uburwayi bwo mu kanwa cyane cyane nyine ku ndwara z'amenyo kubera ko hano iyo serivisi turayitanga ariko nta muganga uhari wo kureba neza iby'amenyo tubabakira uko bisanzwe batubwira ko bafite icyo kibazo tukabohereza ku bitaro bya Kabutare tubaha ubufasha bw'ibanze niba babara tukamuha imiti ishobora kugabanya ububabare hari ushobora kutugeraho yabyimbye afite ikibazo duhita tumukorera transfer tukamugeza ku bitaro by'akarere bya Kabutare Maurice ngira ngo muri kubyumva murabyumva yuko hano nta muganga wihariye w'amenyo cyangwa se indwara zo mu kanwa bafite icyo bakora ni ugutanga ubufasha bw'ibanze mu gihe habonetse abafite icyo kibazo noneho kubyisumbuyeho bakabohereza ku bitaro by'akarere bya Kabutare yenda ahangaho umuntu yakomeza aganira na Maurice ukiraho ngaho mpita nibaza niba iyo Centre de Sante nta muganga w'amenyo uhari ese nta barumasha n'abahari bakoresha amapensi n'ibindi mu gukura amenyo cyangwa se no gukoresha indi miti ibinini byitwa gateramusine niba bikibaho akakubwira ngo kijundike abo baganga ubwo ntago waba bagihari bitewe n'uko kuri iyo Centre de Sante nta wemerewe kuvura amenyo uhari byifashe bite yego Masera ahangaha turashaka kukubaza utubwire ni bamwe bita cyane kuri iyo gati
ubwo badatanga ihuza nzira ntago ikirere kiri kutwemerera mu kanya gato turaza kugaruka aho ngaho ihuye urakoze cyane mu kanya gato nibiwa uratwumva neza ihuye ntago biri kumwemerera mugenzi wacu nituza kongera kumufatisha araza kutubwira neza ihuye kuko birumvikana ko niba nta muvuzi ufasha mu burwayi bw'amenyo umuganga akaba atanga utunini two korohereza umurwayi ariko akamwohereza numva ko ari biba bikwiriye gukorwa yenda mutubwire gato kuri politiki yo kongera aba bavuzi mu centre de santé se mu minsi iri imbere habateganywa iki bikoresho murateganya kubyongera gute kuko uburwayi bw'amenyo ukurikije n'imyumvire nk'uko twagiye tubibona biragaragara ko hakirimo ikibazo kandi uko umuntu agenda yegera imyaka y'ubukure ni nako ubwo burwayi bwo bugenda bumusatira bitewe n'isuku atakoze akiri muto murateganya iki yenda mu minsi iri imbere kuri aya centre de santé adafite abavuzi b'amenyo urakoze cyane nk'uko twari twabivuzeho n'ubundi hari ama centre de santé yashyizweho ashobora gufasha abantu ariko na yandi ama centre de santé leta irakomeza kugenda yongera ubushobozi bwayo kugira ngo abone abaganga ndetse n'ibikoresho bikwiriye kugira ngo ese mwamukorana na kaminuza zi training abavuzi bamenye ku buryo abava ku ishuri bahita baba placed mu myanya muba mubona iburamo abantu cyane rwose niyo mpamvu twakubwiye ko nubundi ubu kugeza ku bitaro by'akarere hari abaganga bashobora kuvura abantu nyuma rero yo kwita ku bitaro by'akarere na za centre de santé nazo zizakurikiraho dufite umurongo ngenderwaho cyangwa se strategy plan sinzi uko nahita mu Kinyarwanda byose birimo uburyo tuzagenda tuvugurura serivisi tugenda tuzegereza abaturage ndetse zizagenda zigere no kuri cyo twita poste de santé turateganya ko muri iyo strategy plan turateganya ko no ku ma poste de santé izo serivisi zizajyaho n'abaganga bazaba zitaho arumbwiye ku mbuga nkoranyambaga ngo niba dushaka ngo gushepinga societe izira uburwayi bwo mu kanwa ngo RBC nikorane na Minedic batangirire ku barimu babahugure ku isuku yo mu kanwa kugira ngo abarimu nabo bahugure abanyeshuri ku isuku yo mu kanwa urumva byakorwa gute birashoboka birashoboka urumva ku bigo by'amashuri haba hari abanyeshuri benshi kandi abari umwana aje afite amaga cyangwa asa nabi ngo baramunenga bakamushyira ku karubanda bose bakamubona ariko ngo nta unenga umwana utabo uti utogeje amenyo neza byakoreshwa mu buryo bwo kuzamura imyumvire yo gukora isuku kandi birashoboka byashoboka bite rero nicyo warumbarije ni ukuvuga ngo habayeho ubukangurambaga hakabarebwa ibigo runaka by'amashuri si ngombwa wenda ubushobozi bwo kunyura muri buri kigo cyose waba ari umukora utoroshye ariko byibuze habayeho kwiha ingamba tuvuge ngo muri Kigali hagafatwa ibigo nga bingahe dufata urugero n'ibigo bitanu muri mu buri karere by'amashuri ibifite abanyeshuri benshi urugero hari ikigo duherutse kujyaho cya Kagugu cyegiye ifite abanyeshuri barenze 70,000 kore primaire habayeho kwigisha ku munsi w'ubuzima bwo mu kanwa ku isi icyakozwe rero habaye kwigisha abana ari ikintu wakomojeho kijyanye n'imiti yo mu kanwa n'uburoso ariko si uburoso gusa ahubwo bijyana n'uburyo cyo gukora isuku hari ujundika uwo muti agawucira isuku idakozwe hari ukoresha ubwo buroso ariko akaba akoresha imbaraga z'umurengera akaba nanone ateje ikibazo ku menyo bisaba rero byose kubimenya package akigishwa uburyo ki technique zo koza amenyo cyangwa uburyo ki bwiza bwo gusukura amenyo n'igihe gihagije cyo gusukura amenyo niba cyane cyane ku bantu bajya mu kazi hari gihe aje nduka Colgate agakoresha ubusa amasegonda atatu agacira ati isuku ndayikoze ibyo ntabwo bihagije hari icyo yavuzeho gukora isuku mu gitondo na nimugoroba ariko buri igira akamaro cyane ni ya nijoro mbere yo kujya kuryama yabisobanuye so ibyo byose bikigira niho umuntu ahera avuga ngo burya ngo ushatse ku manywa wakwira utabrosheje ariko ukiyeranje nijoro ukabikora kubera iki iyo tuvuga ururimi rukora hari movement rukora ruba rukora isuku hari umwuka mubi utaguma mu kanwa urasohoka ariko iyo turyamye byose nta kintu na kimwe kiba kigikora isi zikorera za bakteri cyangwa twa microbe zibona umwanya uhagije ku depending kuri bya byo kurya byasigaye mu kanwa bya bindi byasigaye mu kanwa rero bi producing acid bibyara acid iyo acid ikagenda icukura iryinyo buhoro buhoro buri ryinyo gucukuka byaba byatewe n'iri acid ko haboneka kubo rero za bakteri zikajyamo umuntu eje yarya ibishyushye bikonje atayiwe akantu karanywise amashanyarazi aranywise akakirengagiza byarangira bikagera aho imisonga noneho kaba ari itangira kuza so rero iyo ingamba yaba ari nziza
kujya mu bigo by'amashuri ubwo bukangurambaga bugakorwa aya awareness ikabaho byashoboka hakigishwa abantu runaka nko yabivuze abo bakangurambaga ku rwego rw'umudugudu nabo bakarushaho kwigishwa uko bakwiye kwigisha abaturage ibyo icyo kintu cyashobora kugerwaho ibigo by'amashuri bakigishwa uko bakwiye koza amenyo yabo bakigishwa uko bagomba gukoresha umuti kira giti nacyo gikora isuku ariko ntabwo ihagije kubera ko cyo ntabwo gifite imyunyungugu iyo myunyungugu nigira akamaro niyo tanukana ryo gukoresha igiti n'uriya muti w'amenyo ukivuga ku muti w'amenyo hari n'abavuga ko umuti w'amenyo kuba uhenze ari byo bituma udakoreshwa hose nkuko bikwiye bakavuga bati niba SIM card mu guteza imbere ikoranabuhanga zivanirwaho imisoro gaz mu kurengera ibidukikije kavanirwaho imisoro n'ibindi bikavanirwaho imisoro mubona umuti w'amenyo uramutse uvaniyeho imisoro ugahenduka kurushaho byakorohera abaturage kubona mu buryo bworoshye cyangwa hari ikindi cyakorwa kugira ngo uriya muti w'amenyo uburoso bw'amenyo bigere ku muturage bitamuhenze turebeyenda ku isuku yakwiyongera ntekereza ko kuvuga ko bihenze birasaba ubundi bushakashatsi bwimbitse bugaragaza koko niba igiciro umuti w'amenyo uri dufite kuri iyi saha tuvuge dufite imiti y'amenyo hari amagarama atandukanye hari udutoya hari zo twita zigereranyije cyangwa se ninini niba ibyo biciro koko biri ku bushobozi burenze ubw'umuturage hanyuma ubwo bushakashatsi nibwo bwakwifashishwa kugira ngo hakorwe ubuvugizi kuko kugira ngo igiciro kigabanuke habagomba kubaho ubuvugizi ariko hakanabaho n'imibare igaragaza koko ko icyo giciro kirenze impamvu yenda nuko urabona hari imiti y'amenyo umuganga kwandikira waba ufite assurance runaka bakubwira bati uyu nguyu uzawigurira kuko urahenze byerekana ko indi miti y'amenyo ishobora kubihenze hari icyo bivuga koko ego ibyo uvuga nibyo bitewe no kuko si buri muntu wese wanikirwa umuti w'amenyo biterwa n'ikibazo runaka hari ufite ikibazo cy'ishinya cyihariye icyo gihe hari umuti uri specific ugomba kumufasha hari uwo afite amenyo adafite imyunyunguguze wayibona kubona uwo muntu ari vulnerable buri gihe cyose akora kurwara amakari dentaire icyo gihe bisaba gukoresha umuti uri specific iyo wenda niyo twavuga nk'ahihenze ibiciro biri hejuru ho kuko ngira ngo icyo giciro cyahasi ngira ngo ni nka 4500 cyangwa 5 kandi uzirikane wa muturage urwana no gushaka ikirayi cyo ku munsi hari igihe ibyo bitanu bitakoroha hari icyo wavuzeho cy'ubwishingizi bumwe bakubwira bati genda wigurire ni biterwa nanone na ya concept hari abantu bariya bama insurance bazi ko kwandikirwa uriya muti ari ibintu bya esthetique ntabwo biba ari byo iyo bayishyize muri esthetique icyo gihe bawima abagenerwa bikorwa babo ariko bakwiye kumva ko hari ikibazo umuntu afite ariko hari ibigo bisaba ko basaba approve basaba gusinyirwa cyangwa bakemererwa ibyo birahari ariko reka mvugire kuri wa muturage udafite n'ubwo bwishingizi bugize icyo gihe leta irimo irakora ibintu byinshi kandi byiza yaba na mituweli habonetse uburyo ki iyo miti bashobora kuyihabwa byabafasha kuko ari ufite ikibazo kidasanzwe iyo muganga yamusuzumye agasanga uwo muti awukeneye akwiye kwandikirwa ariko hari igihe muganga yirinda no kuwandika ariko se uyu muntu n'200,000 yo kwishyura iki gikorwa bamukoreye yabaye ikibazo urajya kumwandikira umuti wa 5 wa 4 ntabwo byabishoboka aho rero ubuvugizi nicyo yavugaga wenda ubwo bushakashatsi bwakorwa ariko hakareba uburyo ki abo bantu bafashwa cyangwa kuzasiranse zindi zigenga bakareba ko icyo kintu batagifata nka esthetique ahubwo bagifata nk'uko uvura uburwayi kuko hari ibyo batanga bihenze kuruta ibyo 4 cyangwa 5 so ariko nibura abantu bakawubona kuko ari uzameze nabi reka dusubire ihuye niba noneho dukurikiye twari tukivugana ku bijyanye n'uburyo ki abarwaye amenyo bitabwaho muri ibyo bice batubwiraga ko rimwe na rimwe umuganga atanga ibinini bigabanya uburibwe ubundi akamukorera transferi ese mubona icyo kibazo cyakemuka gute niba udukurikiye Maurice yenda reka tugaruke gato ku kintu wari umbajije nkibajize Marcel ese ahangaha mukorera muri kino gice mukorera cyangwa muri no zone mukoreramo ntabwo ushobora gusanga hari babavuzi bamagendo bamwe bitabarumashana bakavuga bati kubera ko iyo serivisi nta yihari reka tubikorera abaturage tubaca amafaranga murakoze kuri icyo kibazo abo bantu barumashana njye ntabonzi
ariko iyo tubwaye n'abajyanama b'ubuzima batubwira ko kera byahozeho ariko uyu munsi abantu barasobanukiwe ko ufite ikibazo kirebana n'iryinyo kirebana n'indwara zo mu kanwa agana ivuriro cyane ko bose baba bafite mutuelle de santé hanyuma noneho kugira ngo namwe iyo service muyigire hafi yanyu muri gukora iki yenda muri gusaba iki inzego zibakuriye kugira ngo namwe iyo service ibihari noneho n'umurwayi ye gukomeza akora urugo rugendo ngo ajye ku Kabutare kuri urugendo rundi ajye gushaka iyo service ahandi murakoze kuri icyo kibazo nacyo twatanze raporo ku rwego rw'akarere no ku rw'ibitaro tubabwira ko dukeneye umukozi ushinzwe indwara zo mu kanwa n'amenyo dutegereje igisubizo Maurice ngira ngo yenda wabyumvise aha ngahari umuntu wari waje ku bitaro tuganire yitwe Emmanuel yenda nakubwira gato kubyambiye ambwiye ko we ashobora mu rugo iwe akoresha nk'uburoso nk'amezi nk'abiri ndetse n'umugore we akaba afite n'umuti w'amenyo ariko arambwiye ati ntabwo mu giturage abantu bose bagira uburoso ndamubaza ntese ku muntu udafite uburoso abigenza ati atari gushanga bakoresha amazi gusa cyangwa se agakoresha gati na urabyumva rero iyo suku y'amenyo iyo suku yo mu kanwa ikoresha gati nta muti w'amenyo ukuntu bimeze urumva ko hakeneye bwa ukangurambaga n'urutoki ngo rwarakoreshwaga umuntu agacisha urutoki mu kanwa ngo yogeje amenyo yenda tukiri kuri ibyo bijyanye n'imyumvire ku buroso bw'amenyo ese iyo urebye muri rusange umuti w'amenyo wa make aho ngaho uri huye ugura ngahe Marcel ese sinzi yenda mushaka kuba mubiza ariko ibintu urumva bijyanye n'ubuzima umuti w'amenyo hano wa make ugura ngahe ugura amafaranga igihumbi Maurice urabyumva ngo umuti wa makeya ugura amafaranga igihumbi ese mubona ari ubushobozi bwa buri wese ushobora kubona uwo muti ntakari bose bashobora kugira ayo mafaranga mbona ibintu byaruriye muri iki gihe ariko benshi baragerageza ati ntabwo ari benshi bashobora kubona ayo mafaranga ariko nanone ahangaho urumva birajyana noneho no kuba uwo mubare nimba atari benshi wabafite ibibazo by'indwara zo mu kanwa cyangwa z'amenyo wakwiyongera ese Marcel hano mwakira abantu bangana gute tuvuge mu cyumweru ku munsi cyangwa se ku kwezi mugeranije abantu bafite ibibazo byo mu menyo cyangwa se byo mu kanwa muri rusange nko ku munsi dushobora kwakira abantu batanu bafite ibyo bibazo by'amenyo harabona biba byararenze cyane haraba bigitangira ntabwo ari benshi cyane twakira ku munsi ariko nko mu kwezi dushobora kugeza ku bantu nka 30 bafite icyo kibazo Maurice ndumva ubyumva urumva ko birajyana n'ubushobozi kuko urumva kwita ku buzima bwo mu kanwa kwita ku menyo ni ukubona n'amafaranga yo kugura ubwo buroso ukagura n'umuti cyane cyane urumva uburoso bwo bwamara amezi abiri ariko umuti urumva Marcel atubwiye ati umuti uhendutse n'uwa amafaranga igihumbi urumva rero haracyari icyo kibazo yenda ubukangurambaga abantu bakabyumva bakumva ko iyo suku ariyo kwitabwaho ariko nanone kandi yenda no kubijyanye n'ubushobozi nabwo bakaba bakumva ko ari ikintu bagomba gushyiramo imbaraga bakita kuri iyo suku ayo mafaranga bakayashaka hanyuma nanone urumva ko Marcel atubwiye yuko bari no gukora ubuvugizi basabye inzego zibakuriye akarere ndetse n'ibitaro kugira ngo iyo serivisi ibegerezwe hafi wa muturage wagize ikibazo atazajya akora urugendo ngo ajye kure ndagushimye cyane urakoze birumvikana ko uburwayi bw'amenyo yenda aho ngaho ntago buba buri hejuru cyane uko n'abahanga mu by'ubuvuzi bw'amenyo turi kumwe bambwiye ko ngo ikibazo burya kiri mu mijyi hano by'umwihariko mu mujyi wa Kigali kubera amasukari shokora amafanta n'ibindi byinshi bitandukanye urakoze cyane reka ngushimire urakoze cyane Maurice yes hari na kamera yacu iri mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali aho ruzingiye handi unywa koka buri munsi handi unywa ibindi bitandukanye birimo amasukari handi ubona amashokora ukagurira abana rimwe na rimwe barangiza kurya nimugoroba ukabasezera bakajya kuryama utanabayoboye ngo babanze basukura amenyo mu mujyi wa Kigali kamera yacu iri live muraza kutubwira aho muraba muherereye ariko nkiri kuri ibi ngibi ndagira ngo turebere hamwe muri rusange ibijyanye n'uburyo ki rimwe na rimwe umuntu iyo atangiye kugera mu zabukuru ari bwa amenyo amwugariza biterwa n'iki maze sintekereza ko yageze mu zabukuru nibwo amwugariza ahubwo buriya mu zabukuru
biba byamaze kuba byinshi ariko aba yaratangiye nk'ubu byo tubona mu bare munini ushatse kuvuga ko ari ingaruka z'imimerere aba yarabayeho yaba yarabayeho mu myaka akiri mutoya kuko nk'ubu byo turebye muri mu mibare y'abantu bagana amavuriro ntago ari abantu bakuze cyane ahubwo abatwe ni usanga bafite bwa burwayi twavuze bwo gucukuka amenyo yaba nanditse nishinye ahubwo ikibaho ku iyo atabyitayeho mbere mu bantu mu bantu bakuza kenshi baza badafite insimbura ndako badafite amenyo yaramaze gukuka no kuvuga ngo gukuka kwa amenyo mu zabukuru ntago ari imiterere y'umuntu harimo ibintu byinshi si ikintu kimwe bari abantu bakuze usanga bafite ibibazo bya diabete okay iyo umuntu afite ikibazo cya diabete ntago diabete ifata urugingo rumwe rundi ngo rureke n'umuntu ufite diabete akunda kukuka amenyo cyane kubera iki yashinye bararwaye yarajegeye haramenya rwose azirwa inyurire garega abenshi baza yamaza kuvamo icyo ni kimwe yaba afite ibibazo by'imvuduko y'amaraso ibyo byose byaffectinga amenyo iyo ni impamvu nyinshi so none yamenya yacukutsa akiri mutoya bijya kugera mu zabukuru n'amenyo afite ahubwo icyo gihe kurya ikibazo kikatangira kuba ngo kurya byatangiye kuba ikibazo ntashoboye kurya ariko icyo gihe ni inama nagira abantu iyo yakutse amenyo nagakwiye kumva ko bakomeza kumunombera ahubwo aza ku nzobere ubu mu Rwanda ubushobozi butangiye kuboneka aho dushobora kumukora insimburangingo z'amenyo akabona amenyo agashobora kurya birashoboka rwose so rero ibyo bibazo mu zabukuru biterwa n'impamvu zitandukanye za ndwara zose zifata abantu bakuze iyo zijemo zikongeraho ntago zisiga n'ingingo z'amenyo amenyo nayo ararwara bikabibazo ariko akenshi ni cya kintu dukomeza kuvuga iyo na mbere atayitayeho mu bwana bijya kugera mu zabukuru naryinyo asigaranye tekereza umuntu utangira kuko amenyo afite imyaka kuko turabibona umuntu akaza kwikuza amenyo agifite imyaka 12 12 abakiri umwana amenyo y'ubukure atangira kuza ku myaka 6 reba iryinyo rya mbere rivuma afite imyaka 12 buri myaka 2 bakuye iryinyo rimwe cyangwa amenyo 2 urumva azagera imyaka 50 asigaranye amenyo angahe so azaba ari bihanga gusa none kurya bigorane iyo umuntu akiri mutoya imbaraga zose ziba zihari ariko yamaze gusaza no kurya bibazo none agiye kurya noneho ntamenyo arimo urakoze cyane mu kanya twaze tuvuga ibijyanye no gukora campaigns zitandukanye mu bana bakiri bato n'abarimu babo kugira ngo isuku yo mu kanwa tuyihere hasi ariko hari umbwiye ati erega ntago byakorwa RBC datanze integanyanyigisho ngo abarimu bazihereho abari integanyanyigisho mufite musangira na Minisiteri y'Uburezi kugira ngo abarimu bimakaze isuku yo mu kanwa mu mashuri mu bana bato cyangwa babikora mu cyuka reka tuvuge gutyo urakoze cyane icyo gitekerezo ni cyiza cyane kuko ngo ni no hava bya bindi docteur yahoze avuga byo kuborosa utambitse uburoso kushyiramo imbaraga cyane kuborosa amasegonda 3 kujundi ku ruto cyukumva ko ngo muri hari integanye nyigisho umwami ufite hari yenda nk'ubuhamye butoya hari ama ubushakashatsi bwakozwe mu mashuri 13 bwo gukurikirana abana biga mu bigo by'amashuri muri utwo turere twakoreyemo kuva muri 2015 kugeza 2018 aho twabashyiriyeho ku bufatanye n'abafatanyabikorwa bashyiriyeho serivisi yo koza mu kanwa bashyirirwaho uburoso bw'amenyo buri mwana akirwaho uburoso bw'amenyo n'umuti w'amenyo uko aje ku ishuri akaburosa aje guteganya yuko ashobora kuba yavuye mu rugo ataburosheje cyangwa se yanaraye ataburosheje yagera ku ishuri bakaburosa abana mu bana bari bafite gucukuka kw'amenyo bageze nko kuri 45% muri 2018 bari bamaze kugabanuka ku kigereranyo gishimishije cyane bigera kuri 16%. Abaribwaga bafite uburibwe mu kanwa nabwo ku kigereranyo kirenga 30 byaragabanutse bigera munsi y'10%. Bivuga ngo twitaye ku isuku yo mu kanwa mu bana bari ku ishuri bishobora kugira ingaruka nziza cyane kuri ku mwana ndetse no kuri community kuko byagaragaye ko wa mwana n'undi yageze mu rugo bya bindi yakuye ya masomo yakuye ku ishuri agera mu rugo nabo akababwira ati mugomba kungurira uburoso bw'amenyo n'umuti w'amenyo ntago ndi buryame
ntibrushije ibyo bigenda bikagera no ku mubyeyi iyo bigeze ku mubyeyi n'abana bo muri karitsiye n'abaturanyi bose bageraho iyo ubwo bukangurambaga rwo bwakozwe ku bana ku barimu ku babyeyi kuri komunote y'amashuri arimo bigeze naho noneho ibigo by'amashuri muri mu byo basaba umubyeyi kuzana umwana aje gutangira ishuri harimo n'uburoso bw'amenyo ndetse n'umuti w'amenyo muri ibyo bigo by'amashuri ubona ko uburwayi bw'amenyo bwagabanutse abana baraza kwiga babana basibaga kubera ko barimo kuribwa ntago barimo ntabwo bakirimo gusiba uko biboneye ni ikintu rero dukwiriye kwitaho cyane kwita cyane ku bana bari mu ishuri tubashishikariza isuku yo mu kanwa ndetse usanze yarwaye none akivuza hakiri kare turimo rero dufite komite n'ubundi ihuriwemo na Minisiteri y'uburezi duhura kenshi tuganira kuri icyo kibazo barabizi ku buryo twifuza ko byagera no mu mashuri yose bwa buhamya dufite mu mashuri 13 bukagera no mu gihugu hose gakora mu gihugu hose ni byiza kuba mwarakoze ubushakashatsi yenda ndagira ngo tureba ubuzima bwo mu kanwa ariko ku mwana ukiri muto tuze kureba ikintu umuntu yakora kugira ngo tumenye niba umwana koko aza ku ishuri yarayabrosheje ninjoro mbere yo kuryama kuko nkuko wabitubwiye ninjoro nibwo bakteri mu kanwa zikura ese hakorwa iki kugira ngo umwana naza mu gitondo yereke mwarimu ko yarayabrosheje na mu gitondo yabrosheje hakorwa iki yenda no mukoro mbaye ngo ahe nawe ubitekerezaho reka mvugisha mbabazi Dorothy waramutseho waramutse neza Maurice uri kumwe na Innocent cameraman wawe nizere ko mumerewe neza murahagana he yego tumeze neza turi ku bitaro by'akarere ka Kicukiro biri Masaka twagiyeyo rero kureba uburyo indwara zo mu kanwa zitabwaho turi kumwe n'abaturage batandukanye ngira ngo nkuko mubibona inyuma yanjye barimo kwakirwa kugira ngo bajye kuvurirwa muri departement zitandukanye ariko ndi kumwe n'umwe mubaje kwivuza by'umwihariko waje kwivuza amenyo yitwa Faustin turagira ngo yigire hino atubwire twaramutse tuvuga ku bijyanye n'indwara zo mu kanwa ku bijyanye n'uburyo uburoso bukoreshwa turagira ngo mutubwire ese kuki muza kwa muganga ari uko mwumva amenyo bababaza ntabwo mujya mufata igihe wenda igihe wumva iryinyo ritakubabaza kugira ngo uze kwa muganga wenda uze kureba ikibazo amenyo yawe yaba afite cyangwa se banashyiremo imiti iyarinda ibyo bibazo byose ngira ngo murakoze ngira ngo iyo umuntu yumva ntaho ababara iteka ryose ntabwo ajya kwa muganga umuntu ajya kwa muganga kuko hari aho yumva ababara ubusanzwe nk'uko mubibona umuntu azi gukora isuku y'amenyo ariko hari igihe kigera ukumva hari ibidasanzwe wumva ubabara nk'ubu nkanjye nabanje kujya ku kigo nderabuzima hariya cya Kabuga ku babikira nibo banyohereje hano banyohereje ndaza sindivuza rero ntegereje ko bandebera ikibazo icyo ari cyo ku bijyanye no gukoresha uburoso mubukoresha mute mu bumarana igihe kingana iki wenda uburoso umuntu abumarana igihe gitoya hari uburoso tuzi yuko buba bukomeye ushobora kumarana wenda nk'ukwezi ukabusimbuza abana banyu mubatoza mute ibijyanye no kwiborosa ibijyanye no kwiborosa abana baba bafite uburoso bw'abana ukabigisha kwiborosa uturoso tworoshye tw'abana ntekereza ko ari uko bigenda ariko ugiyeho ngira ngo hari nta n'abana batoya ngifite nigisha byari bimeze bite mbere nuko byari bimeze nyine mu mwana yakoreshaga uturoso tw'abana uretse wenda nkawe ubisobanukiwe ndabona ko uri umuntu usirimutse ariko abaturanye muturanye ubibona gute ese ubona umuco wo kwita ku buroso cyangwa se kwita ku kuborosa abana hariya mu byari wanyu cyangwa se hano mu mujyi wa Kigali mutuye byitaweho biterwa n'imiryango uko ibayeho hari aho ubona nyine ugasanga rwose no koga ku birenge ntibikundana nkanswe gukoresha buroso birashoboka ko hari abantu benshi baba batuye mu nkengero ariko barimutse i Kigali basirimutse bazi ibintu ariko hari n'abandi ubureba ugasanga ntabwo
babishoboye ntibabikoresha ni ikibazo rero kandi ntekereza ko ibyo atari nabyo bitera indwara none siko tubikoresha kandi ukarenga ukarwara mbabazi yenda mbabazi niba unyumva ndakumva iyo agiye kugura umuti w'amenyo agura umuti ahereye ku giciro cyangwa arasoma akareba niba urimo ya myunyu ya fluore ajya byitaho iyo agiye kugura umuti w'amenyo iyo mugiye kugura umuti w'amenyo ureba iki njye nkoresha korogati isanzwe kandi nkamenya ko itarangije igihe icyo ni igisubizo atanze ngo akoresha korogati isanzwe kandi akareba ko itarengeje igihe ikitwa fluore yaba kizise yaba kitaho ikitwa fluore mu muti w'amenyo yaba kibuka kukireba ko uwo muti wujuje cyangwa abazi ko hari inzego zamurebereye zikaba zizi ko umuti wujuje ubuziranenge yego ijambo fluore ku muti w'amenyo waba wibuka kurireba cyane ko ngo ni kimwe mu bigize umuti w'amenyo bishobora kuvura amenyo ese iryo jambo ujye uryitaho wenda ngo urebe ko gakubiyemo ako kantu gashobora kurinda amenyo yawe kurwara utubwije ukuri oya naba nkubeshye ntabwo nabyibuka ntabwo mbyibuka iryo jambo ntabwo umuntu arikurikirana ngo arimenye ko mwebwe mugura korogate urakoze cyane mbabazi Dorothe umurwayi reka ajye kwivuza Morris yego ndakumva neza turi kumwe na muganga w'amenyo wa hano Masaka urakoze cyane twakunze kuganira avuga ko ikibazo nyamukuru bahura nacyo mu bijyanye n'indwara zo mu kanwa hano ku bitaro bya Masaka ari uko abaturage baza kwivuza ari uko bakibabara ubwo rero ndagira ngo mwakire aza tubwire indwara zo mu kanwa ziganje hano ibibazo bitandukanye barimo guhura nabyo by'abaturage baza kwivuza izi ndwara mwakunze kuvuga ko muhura n'abantu byamaze kurenga batagishoboye kwitabwaho ugasanga hari rimwe na rimwe n'amenyo bibaye ngombwa kwavamo bihagaze bite hano kuri ibi bitaro bya Masaka urakoze cyane kunyakira ni byiza cyane kandi turabashimira ku kiganiro cyiza mwateguye biradufasha nkuko twahoze tubivuga rero hari ikibazo gikomeye abaturage ntago bazi n'iryari bagomba kujya kwa muganga nkuko uriya uvuyeho abivuze bo baza ari uko bababaye aza ari uko yaraye ijoro ari uko yaraye yicaye akaba ari bwo aza kwa muganga nyamara ntabwo ari cyo gihe cyiza cyo kuza kwa muganga mu by'ukuri yakabaye aza aje ngo tumurebere amenyo kubera ko amenyo ukuntu ateye agizwe n'amakushe atatu kuvuga ngo hari kushe ibanza hari kushe ya kabiri hari kushe ya gatatu iryinyo rigize ikibazo kuri kushe ya mbere ntabwo umuntu abyumva kuri kushe ya kabiri nibwo ushobora kunywa nk'ibintu bishyushye cyangwa bikonje ukumva harimo ububabare bukeye kuri kushe ya gatatu noneho ni hahandi umuntu aba ashobora kurara adasinziriye ubwo rero abantu benshi baza kuri icyo kibazo cy'uko byageze kuri iyo kushe ya gatatu kandi nubwo kubivura nabwo bishoboka ariko hari n'abaza hasigayemo nk'imizi wenda ari ukujya guhanduramo imizi ariko mu by'ukuri ikintu dushaka ni uko abaturage bamenya ko bakabaye baza tukabarebera amenyo yabo tukareba ko hari ikibazo yagize bitaragira n'igihe cyo kubababaza uretse wenda kuba ubivugiye hano uyu munsi imbere y'izi kamera haba hari igihe mufata cy'ubukangurambaga mukamanuka hasi mu baturage mukajya kubigisha ibyo bijyanye no kuba bakwita ku menyo yabo mu bijyanye no kuyarinda uburwayi biborosa cyangwa se n'ibindi bibanziriza ibyo byose nibyo koko turabikora cyane cyane twibanda ku mashuri ya primaire secondaire tujya dukora ibyo twita outreach tukamanuka tukajya hansi tukigisha abana kuko ahanini ikibazo gikomeye dukunda no kubona abana barwara amenyo ubwo rero turagira ngo dutangirize hakiri kare tujye mu baturage ariko mbere na mbere duhere mu bana biga mu mashuri tubigisha twigishe n'abarimu babo kuko burya abarimu nabo bagomba kudufasha bakajya bakora ibishoboka byose bakigisha abana mu masomo bigisha hakabamo iry'isuku muri iryo ngiryo ry'isuku hakaba harimo iryo kwigisha abana kwiborosa neza no kujya kwa muganga nk'uko duhora tubivuga nibura buri mezi atandatu
icyo gihe nibabasha kubikora bakagira isuku n'icyo gihe cyo kujya kwa muganga kwisuzumisha amenyo nibwo umuntu abona n'iryatangiye gucukuka rikaba ryavurwa ryahomwa hakiri kare ntibizagira igihe cyo kurikuramo. Aha ngaha wenda twibanze cyane ku menyo, ese nta zindi ndwara zo mu kanwa mukunze guhura nazo zitari amenyo, wenda ugasanga amenyo yararwaye ariko intandaro ikomoka wenda ku yindi ndwara umuntu aba yaragize mbere y'uko amenyo afatwa? Nibyo koko, ibibazo byo mu kanwa twabishyiraho mu byiciro bitatu. Hari ibishobora gufata amenyo, hari ibishobora gufata ishinya, hari n'ibishobora kujya mu imbere mu igufa amenyo afashemo. Rero ibyo byose turabibona, nubwo iby'amenyo ari byo byiganje cyane, ariko hari abantu baza amashinya yabo ava, amashinya yabo hari n'abatinda cyane ugasanga wenda n'ishinya ijemo amashyira, abo ngabo nabo turababona. Hari noneho n'abantu cyane cyane biganjemo abakuru usanga bafite izo ndwara, amenyo aranyeganyega, amenyo yafasheho imyanda. Hari n'abandi wenda n'ikindi cyiciro ariko nibakeye urebye bajya bagira ibibazo wenda by'ibibyimba usanga yabyimbye, abo ngabo nabo turabamanaginga, ariko ahanini cyane nyine usanga abiganda ari abafite indwara z'amenyo. Abantu bakunze gufata amenyo nk'urugingo ruri ahiherereye bakumva ko iryinyo riramutse rikutse nta kibazo rirakutse riragiye. Umuntu ukutse amenyo, tuvuge ugakuka amenyo ukiri muto, wenda atari no kuvuga ngo ugeze mu zabukuru, ahura n'izihe ngaruka mu buzima? Nibyo koko, usanga abantu atekereza ko kumukura iryinyo ntacyo bimutwaye, ariko mu by'ukuri amenyo hari impamvu Imana yahaye umuntu amenyo. Umuntu mukuru agira amenyo 32, hari impamvu Imana yahaye umuntu amenyo angana gutya. Rero uko umuntu agenda ayikuza hagenda habaho ibibazo, cyane cyane imisaya irahombana. Hari n'abagira ibibazo ugasanga arayuye kubera ko amenyo yataye ekilibre, ugasanga arayuye bihezeye, cyangwa se no mu kurya kwe, kuko uko ugenda ukuramo amenyo niko ugenda utakaza n'ubushobozi nyine bwo kurya, kuko amenyo n'ubundi afasha umuntu kurya. Ubwo rero hari icyo kibazo cyo kuba umuntu atarya neza, hari n'ikibazo cya estetike kandi cy'uburyo umuntu agaragara. Uburyo ugaragara iyo kuwa amenyo menshi, imisaya irahombana ku buryo ugaragara nk'umuntu ushaje kandi wenda ukiri mutoya. Maurice, sinzi niba hari ikibazo cy'amatsiko musigaranye cyo kubaza muganga mbere y'uko tumurekura, ngira ngo mwabyiyumviye. Urakoze cyane. By'umwihariko aho ngaho ibyo bitaro biri, hari ibice bya kure kandi nabyo bari mu nshingano zo kubegera ngo babavure. Se bajya bafite abageze mu zabukuru bitaho by'umwihariko, bakatekereza ko badashobora kugira ngo ku bitaro, bakaba bamanuka bakabasanga aho baba kugira ngo barebe ubuzima n'indwara zo mu kanwa baba bafite, byaba bikorwa? Yego, haba hari igihe mujya mufata mukamanuka mu byaro mukajya kureba abageze mu zabukuru mu bijyanye no kwita ku ndwara zabo zo mu kanwa, wenda badashoboye kuza hano mu bitaro. Icyo gihe mwaba mujya mugifata mukamanuka, cyane ko ibi bitaro biri mu mujyi wa Kigali ariko nanone biri mu gace k'icyaro, mwavuga ko biri mu nkengero. Aho ngaho mujya mubigenza mute? Iyo gahunda nayo turi kuyiteganya, turashaka kubifashwamo n'ubuyobozi bw'ibitaro ko byo hari ibyo bita home based medicine, kuba abantu babasanga mu rugo. Hari umuntu udashobora kuva mu rugo kandi afite ikibazo runaka, nawe akeneye no kugirwa inama y'uburyo yakwita ku menyo ye. Ibyo bintu rero turabishaka. Twari twahereye mu kwigisha abantu cyane cyane abanyeshuri, ubwo rero iyo gahunda nayo turashaka ko ibitaro bidufashamo tukaba twayikora. Ngira ngo murabyumva ko haracyari urugendo rurerure rwo gufasha. Navuga aravuze ati ibitaro bibidufashemo rwo gufasha aba baganga b'amenyo mu bitaro bitandukanye bakoreramo, mu bijyanye no kumanuka bakegera abaturage. Hari aho babikora ariko ntabwo nakwemeza ko ari henshi. Ngira ngo mwumvishe n'umuturage akavuga ati jyewe njya kugura korogate nkacunganwa n'uko itarengeje igihe. Ibi byose rero ntekereza ko ari inyigisho zikwiriye guhabwa umuturage hasi hariya, akabaza umuti akwiriye gukoresha igihe akwiriye kuwukoreshereza n'indwara ushobora kumuvura. Babazi Dorothy, ndagushimye cyane, urakoze. Aho ngaho i Masaka twizere ko byose birakomeza kugenda neza. Ndabona na serivisi ziba zatangiye hakiri kare.
cyane twahageze saa moya zuzuye rwose abarwayi bari batangiye kwakirwa barimo kwishyura abenshi urabizi ko babivuriza kuri za mitiweri bari barimo kwishyura kugira ngo berekeze muri departements zitandukanye aho bagiye kuvurirwa muganga reka tumushimire hari benshi bamutegereje hari abaje kwivuza amenyo namwe reka tubashimire studio babazi Dorothy urakoze cyane murakoze tugaruke hano muri studio hari byo numvaga mumbwira muti muri general paper abanyeshuri babibazwaho bakamenya uburyo kibisukura byabikorwa gute Yeah, murakoze cyane. Iki kibazo ndumva cyakagombye gusubizwa na Minisiteri y'Uburezi ko niyireberera inyigisho zitangwa mu mashuri. Ariko akenshi niyo dukoresha abana za homeworks tubibonamo ko hari ibibazo bijyanye n'isuku. Hari amasomo baba bize ajyanye n'isuku yo mu kanwa bivuga ko bashobora kuba babivugaho ngo ikiba gikeneye no kubiha imbaraga kugira ngo bumve akamaro kabyo muri rusange. Yego. Turi kugana ku musozo. Mubona hakorwa iki ngo abantu bakangukire kwivuza indwara zo mu kanwa. Urakoze cyane Maurice. Yeah, ibyakorwa ni byinshi kandi ndekereza n'iki kiganiro kiri mu byakorwa. Kandi byatangiye cyangwa byaratangiye. Ni ukuvuga ngo ikintu cya mbere ni ubukangurambaga. Ubukangurambaga kugira ngo habeho guhinduka kw'imyumvire. Imyumvire izamuke. Hari ibice bimwe imaze kuzamuka nko muri Kigali cyangwa mu mujyi imijyi imyumvire kwivuza imaze kuzamuka kubera iki ubu dusigaye twakira abantu akaza akavuga ati nje kugira ngo ndebere amenyo yanjye uko ameze icyo ni ikimenyetso cyiza kigaragaza ko imyumvire izamutse ariko twajya mu biturage ugasanga iracyari hasi umuntu ategereza ko agira umusonga nabwo si uworeheje itama ryabyimbye hari ikintu kidasanzwe cyamubayeho yari adasinziriye imisonga ni myinshi akaba ari bwo ajya kwivuza kwa muganga rero habaye ubukangurambaga ari mu buryo butandukanye byavuzwe kujya ku bigo by'amashuri kunyura kuri social media cyangwa nk'uko kuri televiziyo y'u Rwanda abantu bakigishwa bakabwirwa ko igihe cyo kujya kwa muganga cyiza suko waraye udasinziriye ahubwo nuko kwisuzumisha bisanzwe ubundi nicyo kintu kibura abantu bakagira umuco wo kwisuzumisha akabaho akavuga ati reka njye kureba ko amenyo yanjye ahagaze nkuko umuganga wa Masaka yabivuze mu gihe hari igihe ushobora kumva ugize uburibwe budasanzwe cyangwa akantu kose gakoze ku ryinyo ako kanya ihute kujya kwa muganga niba rero ufataranwa kiri kare ega dr wivuza twarwaye kandi noneho by'umwihariko byagera ku bagabo noneho ni gute twahindura imyumvire ku buryo umuntu yumva ko buri mezi atatu niba ajya gukorera imodoka service akamena amavuta akareba buri kimwe cyose ko gikora kubera iki twibagirwa kujya cyane cyane abagabo ni icyo ngicyo gihari kuko kiragaragara no mu mibare myinshi twakira umugabo kenshi aza yarembye mu bantu be bagana amavuriro kenshi usanga ari abadamu igishobora gukorwa ni kimwe no guhindura imyumvire nicyo cyonyine nitugategereze ko twarembye wowe uravuga ngo warwaye ahubwo haza abarembye abenshi akenshi bazarembye bikaba umuco ni umuco ukwiye kubaho umuntu akavuga nko bivuze imodoka niba izwi ko igomba gukorerwa service nyuma y'amezi angahe kuki umuntu watumva ko nyuma y'amezi atandatu akwiye kujya kureba ko ubuzima bwa mu kanwa umeze uko amenyo yameze ese aryacukutse ese akeneye kogesha akajya kugisha inama bikaba umuco bika umuntu wese akabigira umuco akajya abikora buri gihe nugategereza ngo kuko nutegereza kuribwa bizaguhenda hari igihe cya ugiye gutakaza n'ubuvuzi buguhende kuko amenyo kuyavuza ku bintu bimwe birahenda tuvuga nko kurivura mu mizi ni ibintu bihenze cyane ariko yuza mbere rikahomwa ni igiciro gikubye inshuro hafi eshanu cyangwa esheshatu byakabaye biguhendukira rero umva igikwiye gukorwa cya mbere ni no guhindura imyumvire noneho ubukangurambaga bugakorwa ku rwego rwo hasi babakangurambaga b'ubuzima mu midugudu bashyiremo imbaraga bakangurira abantu kwisuzumisha amenyo hakiri kare niba gategereze ko abantu baremba ibyo bishoboke dore ko leta irimo gukora ibishoboka byose niba centre de sante ibigo bimwe batangiye kujya bavura amenyo wa muntu arahari kubigisha
nago ikikwiye gushishikaza kuri centre de santé so uko agenda bagakura iryinyo ikikwiye kumushishikaza nuko abwirwa uko ubuzima bwo mu kanwa bwe bumeze amenyo yameze ate ishinya yimeze ite yayirinda ate ya uburyo ki yakoze amenyo byakorwa gute icyo ngicyo kigakirwa imbaraga kigakorwa so mu buryo bwose bushoboka murakoze cyane Irene mu gusoza iki kiganiro hari inama wagira abaganga bari mu buvuzi bw'amenyo ariko hari n'icyo RBC igomba kubwira abaturage mu bijyanye n'isuku yo mu kanwa murakoze cyane mpereye ku baganga no gutanga serivisi kuko n'icyo babereye kwa muganga no gutanga serivisi neza kandi zinoze kubabagana ikindi twakomeje kukivugaho muri serivisi batanga dutanga serivisi zijyanye no kurinda cyangwa se guteza imbere ubuzima muri rusange dushishikariza abantu guhindura imyitwarire cyangwa se imibereho ubu turi muri kuruse bari kumvuga kuruse igana iterambere turimo kugenda cyane dutera imbere bivuga ngo na bya bindi y'amafunguro dufata harimo amasukari menshi inzoga tunywa ibintu byose dufata bishobora kutwangiriza amenyo kunywa itabi ni ibintu tukwiye kwirinda kandi tugashishikara no gukora siporo cyane kugira ngo turusheho kugira ubuzima buzira umuze ibyo rero umuganga akwiriye kubishyira muri gahunda ze si ukuvura gusa ahubwo agomba kumenya ko no guteza imbere ubuzima nabyo biri mu nshingano ze ikindi natwe mu rwego rwa Minisiteri y'Ubuzima na RBC ni ugukomeza gushyiraho serivisi kugira ngo wa muntu wafashwe n'uburwayi nagera kwa muganga abashe kuvurwa hakiri kare ikindi ishishikariza abantu serivisi ziriho ubwishingizi mu kwivuza barabufite nibagende bajye gukoresha isuzuma rusange ry'umubiri mbere y'uko bategereza ko barwara ako kantu sorejeho ni ingenzi ni gute umuntu yaba afite ubwishingizi bw'ubuzima umwaka ukarinda urangira ibikarinda irangira atarajya gukoresha isuzuma ngo amenye ubuzima bw'amenyo ko bwifashe yenda mu gusoza Godfrey nk'umuganga n'izi mbogamizi muhura nazo murimo muvura indwara zo mu kanwa yeah urakoze cyane imbogamizi zo ni nyinshi ariko nazishyira mu bice bibiri cyambere ni imbogamizi y'imyumvire imyumvire yarafata ku bintu byinshi hari kindwara ihari ikomeye twabaye ngo yikomozaho kare aho umuntu azi ko ubuvuzi bw'amenyo iryinyo umuti waryo ari kurikura yego bifata umwanya uhagije kugira ngo wigishe umuntu umwereke koko iryinyo rishobora kuvurwa uwa wari bugashira akagumana iryinyo akarikoresha bifata umwanya uhagije muri Kigali niko nabivuze imyumvire itangiye kuzamuka ariko mu giturage icyo kintu rwose bisaba izindi mbaraga zo kwigisha so ikindi yindi mbogamizi ihari yo turimo twakira abantu no gushobozi bw'abantu bwo kwivuza kuko hari services zimwe zihenze mu menyo zihenze rwose ugasanga umuntu arakubwira ati pe kandi koko kabibona umuntu arakubwira tugwenda afite ikibazo reka mvuge ku kibazo kandi nacyo ki usanga ubu ngubu imyumvire igende zamuka bamenye ko bamaze kumenya ko bagomba kubikosoza afite imingikirane menyikirane ba igiciro bamubwira igiciro akavuga ati aya amafaranga sindigera nyatungaho ntabwo bizigera bishobora kuvura impingikirane niba atari ibanga bisaba nkangahe biterwa ariko bishobora kuva hagati y'ibihumbi 170 kugera kuri miliyoni 200 yego kubera ko kuki bihenda nicyo kimbere ugomba kumenya n'ubuvuzi bumara igihe kirekire ntabwo bujya akenshi ntabwo bujya munsi y'umwaka cyane cyane ku bantu bakuru reba rero buri munsi uza n'ibikoresho bigenda so biri hejuru n'icyo kintu so ugasanga ubushobozi buracyari hasi ariko igihugu kimo kiriyubaka kandi n'imyumvire iragenda ihinduka ariko iyo umuntu amaze kubisobanukirwa icyo biri mu mufashe kuko yaje abishaka abenshi baragira ariko usanga kuri bamwe ari imbogamizi simvugira aho cyane cyane no kuyavura mu izi nibyo yavugaga nukubaka nukuhozaho nukubaka inzego usanga mu bice byinshi ubwo bushobozi butarahagera ku buryo abantu iyo serivisi bayihabwa neza ariko harimo harakorwa byinshi turashimira leta ku bintu irimo gukora cyane cyane Minisiteri y'Ubuzima kugira ngo izo serivisi zegerejwe abaturage ni ikintu gikomeye dukwiye kwishimira mu Rwanda kubera ko iyi mituweli iraho irakora ibintu binini kuko kubona umuntu azakashobora kwivuza iryinyo rikavurwa mizi akoresheje mituweli akitabwaho yakaba yatanga amafaranga menshi mituweli kagira ni ikintu cyo gushimira leta kugishobora kugerwaho nkuko yarabivuze ibintu bitatu bikwiye kwitabwaho ni ukureba ko abantu
icyo cyakintu cy'imyumvire haba gukangurirwa kwirinda kuko bategereza ko bajya kwivuza kuko najya kwivuza biramuhenda cyane ariko kwirinda nicyo kintu cy'ambere gikwiye gukorwa so ariko nanarwara azi hakirikare natageza ko aremba so ikindi akabaho gukoresha izo check up gukora control buri gihe cyose zikabaho bigafasha nawa wundi wivuje natageze ko azongera kumera nabi ariko yihigiye avuga tereka nsubireyo ndebe ibyo bankoreye ko bimeze cyangwa uko magaze ubu ngubu ibyo iyo myumvire ni ikintu gikomeye icyo iyo cyahindutse ibintu byakoroha so niyo mbagamizi mbona ikomeye ariko igende ihinduka nuko mubibona igihugu cyacu kiri kumuvuda kudasanzwe no mu myumvire bimo biragenda biza kandi turizera ko nyuma y'imyaka 15 ubuvuzi bw'amenyo buzaba buri kurindi intera mu Rwanda kuko harimo harakorwa byinshi murakoze cyane Gafirida Godfrey umuganga w'amenyo mwakoze cyane murakoze cyane reka kandi nshimire Irene bagahirwa n'umukozi muri RBC mu bijyanye n'ubuzima bwo mu kanwa mwakoze cyane